wanze yuko bino bintu tubihagarika. Sasa rero uko watangije intambara ni nawe uzayisohoza. Gahunda ni iyo ngiyo. Simfite umwanya wo kujya gutukana nawe. Bira bigambo gutuka mu kanwa wagira ngo si warezwe, wagira ngo naburere wigeze uhabwa, wagira ngo watoraguye muri kimoteri. Mana ubundi wararezwe. Reka nkubaze ikintu kimwe. Wararezwe. Uravuze ngo ni umuntu muzima tukavuga ibigambo bimeze gutyo muri ako kanwa kawe. Wararezwe ubundi. Jackie w'i Rwanda, ku bantu bamuzi, ku bantu bamukunda, arifashe rwose. Ejo bundi arifata agutotoreye umuntu witwa Kasuku wo muzi Jess Kwiza. Urumva habayeho byagorana yuko umuntu ugirana ikibazo na Kasuku yamuvuga ngo birangire batiyunze bizakorohere. Icyambere cyo kuba wamurusha umunwa biragoye uko waba umeze kose. Ubwo rero umuntu witwa Kasuku arapostinga aravuga ngo ngiyi ndani tansaba imbabazi ngo na Miki yansabye imbabazi birarangira. Jackie ababikubisa amaso nkuko twabibonye hano ku mbuga ku mihanda. Jackie ababikubisa amaso, akibikubita amaso aricara agutotorera umuntu witwa Kasuku. Bose ni intyoza, bose bazi kuvuga, nta numwe woroshye kubabizi. Kasuku ashinja Jackie yuko ari indaya, iyo ari kumutuka nibyo yibandaho ko ari indaya mbi cyane, ariko mu by'ukuri leta ntiwamenya ikintu bapfa cyo mwimbere. Kurumva Jackie yaramwandikiye ngo arashaka ko bavugana ngo ibintu bakabirangiza bakareka iki amatiku. Jess Kwiza niko gupostinga aravuga ngo natamusaba imbabazi ngo nkuko Miki yazimusabye ngo ntabwo bizagira bite, ntabwo bizakunda, ngo mpaka agiye kuri kamera akamusaba imbabazi, kuko n'ubundi iyo bari gushwana ntabwo biba mu rwiherero, baza gushwanira ku makamera. Rero Jess Kwiza aravuga ati we nutaza ngo nsaba imbabazi ku makamera sinshobora kuzakubabarira kandi ndaza kugucisha akanyafu vuba ndaza kuguhana. Jackie yapfuye kubikubita amaso, usibye kuzana agatotoro umuntu witwa Jess Kwiza akamubaza niba wararezwe, niba wararewe mu kimoteri, we wigeze ubana n'abantu, akanwa kawe n'ururimi rwawe kakwiye kuvuga ibintu bimeze nka kora kwiri gutuka abantu. Ati njye ntuzankinishe, ntuzamenyere sindya iwawe sindari wawe, sundongora suntereta ntuzandongora, we simfite kuza ngo sabe iki imbabazi n'umunsi wa rimwe. Jackie ararakara cyane avuga ibintu byo ku kigero cyo hejuru, ariko urumva Jackie ikintu yari yakoze cyari cyo kugira gute kumugira ngo bagirane ibiganiro hagati yabo, kuntu nyine ishwana ryabo rya hato na hato ryo guhora buri wese avuga ku wundi ngo rishira. Urumva Jackie we ntabwo ajyaga avuga ku muntu witwa nde Kasuku kenshi. Rero yateye intambwe aravuga reka tuganire ibi bintu bigira uruhande rumwe, guhora mpanganye ngewe nawe bigire bite birangire. Rero uriya aho kugira ngo amusubize ibintu bisanzwe nk'uko yamwandikiye inbox, birangira afashe iki ngo ama message yashyirahe ku karubanda, niko ku mihanda bivugwa. Jackie rero nawe yaje yitereka aravuga ati wowe sinagusaba imbabazi uko byagenda kose, icyo wakigira cyose we ntacyo mpfana nawe, kandi sohoka mu muryango wanjye, ibibazo byanjye na famiye ni ibyanjye, jya uzumvuge untotore nanjye ngaruke ngo utotore, nugera kuri famiye yanjye uyireke, ni ibyanjye nabo tuzabyimenyera. Ati nawe ubundi ingingo yo kugusaba imbabazi yo ntabwo ihari, ingingo yo kwinginga ntabwo ihari, wagicucu we wakibura buryo ikintu kitagira ubwenge uko kingana uko giteye uko kimeze, ati iyo ngingo ntihari. None Kasuku nawe akaza amubwira yuko ari indaya idashobotse, ari indiscipline, donc urumva ngo guterana amagambo hagati yabo bombi. Nawe Jackie arenzaho yuko impamvu Kasuku atakijyana ibibazo n'umuntu witwa Miki, muribuka kesi y'umuntu witwa Miki na Kasuku, ko Miki yavuze yuko Jess Kwiza yashakaga ko bagira bate ko ngo habaho gahunda y'imipuri. Noneho donc nibwo Miki yarakinja mu bintu bya film. Noneho Miki we abyanze agiranye akantu gato ko gutuma agongana n'umuntu witwa Kasuku. Kasuku araza aramutotora byeruye binononsoye bya nyabyo. Rero Jackie we avuga yuko Miki abonye bishobora kumugiraho ikibazo cyangwa se bikagenda byangiza n'ibindi n'ibikorwa byiwe, icyo yakoze ni iki, ni uguhereza
Kasuku ruswa ngo ntazongere kumuvugaho. Jackie aravuga ati amafaranga yanjye sinayaguha, sinzayaguha, kandi nta n'imbabazi nzagusaba. Ubu ubizi neza, ube wicaye ubizi, niba wanze ko twiyunga mu mahoro, ibintu bigira uruhande cyane ko nta n'ikintu gihari gifatika dupfa. Niba wanze ko twiyunga mu mahoro, ni hasi hejuru, ni dendo n'isake, ni dendo n'isake, hasi hejuru. Njye nta mafaranga yanjye nshobora kuguha, ndayakorera mvunnye, ngomba no kuyarya. Rero ntabwo mu bantu ngomba guha amafaranga yanjye wowe ntabwo urimo. Ni ukuvuga ngo aba bombi, yaba Kasuku ntiyoroshye, yaba Jackie ntiyoroshye. Buri wese niwe uzi icyo apfa na mugenzi we, buri wese niwe uzi ingingo n'ahantu agomba gukubita akababaza mugenzi we. Gusa sintekereza yuko hari n'umwe uzatuza ntihatazamo ubumwe hagati yabo. Muribuka Jackie amajije kubatizwa akagenda kuri cana imwe akavuga ngo uburyo ki ngo akunda gusambana, arabivuga, arabisiga, arabinogereza, bigira ibintu by'ibitagatifu, arabivuga cyane mbese. Donc ku mpande zombi bafite abafana. Hari abafana Jackie, hakaba abafana nde Kasuku. Kugira ngo umuntu avuye kubatizwa aze yikora ibintu nka biriya, ashake platform avuga amagambo nk'ariya, ayatsindagira kuriya, haravuga ati we Jackie nk'umuntu ubatijwe cyangwa se nk'umu influencer, reka tumwite gutyo. Ni iki kintu wigisha urubyiruko rugenzi rwawe? Abandi nabo bakaza kuri Kasuku bavuga ati nkaye wigisha iki wirirwa utukana ibitutsi bimeze kuriya? Abandi bakavuga ati ese niba koko ushaka amahoro, niba Jackie akubwiye ngo twiyunga ibintu birangira, ukaba utabishaka ahubwo ukaba waje kubishyira ku social media, wowe ushaka iki? Donc hari impande zombi, ariko uko byagenda kose nibo bazi ikintu bapfa, no kwiyunga igihe nikigera baziyunga. Ariko Jackie we yanze avuga ati nta faranga ryanjye nzaguha, nta ruswa naguha ngo mvuge neza, uzamvuge uzaze wicare witereke, nanjye nzaza nicare nitereke. Urumva mbese nta mahoro ari muri aba bantu. Buri wese aratotora undi, uwundi aze hana mutotore, uwundi aze hana mutotore, paka kugeza igihe buri wese azumva ananiwe akagira ate agaceceka. Gusa sinzi ko muri bose hari ugihumeka, sinzi ko hari uwaceceka. Urumva bose bazi yuko ari iki kuvuga babishoboye. Buri wese azi yuko afite audience yiwe imwumva kandi kanamushyigikira. Ariko biratangaje ko umwana w'umukobwa nkuriya ngo ni Jackie atukana ibintu nka biriya, yabitukana na Kasuku akaza akamusubiza. Bose ntabwo wavuga ngo muri bose hari n'umwe urimo woroshye. Yaba Jackie ntabwo yoroshye, n'uwo witwa Kasuku ntiyoroshye. Ariko Jackie yarateye intambwe nziza yo kugira gute, Jackie yarateye intambwe nziza yo kubwira Kasuku biyunge birangire. Ariko ingingo y'amafaranga yajemo ngo kugira ngo abirangize. Niyo mbi n'impamvu udashobora kumenya ngo ibi bintu byaba intandaro yabyo ni ibihe, bihatse iki, ese bizarangira bite. Ariko twanezezwa no kubona, kuko bose ni abantu bakuru, twanezezwa no kubona bagira bate biyunga, amahoro akagaruka muri bo, kubera yuko baratukana ukabona nyine social media bazititije, kandi mu by'ukuri nta kintu kiba cyabaye ushobora kuvuga ngo kiri kubashwanisha. Rero twakishima tubonye hagati yabo bombi hajemo umwuka mwiza, hajemo umutekano, nk'uko Kasuku yiyunze n'umuntu witwa uyu nguyu Miki, n'ubundi yiyunze na Jackie, byaba ari byo byiza kurutaho. Kuko ibintu se byo gutukana byabageza kuki? Usibye donc bikongerera abanzi ku rundi ruhande.